ubutegetsi bwa Joe Biden buri mu marembera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika buraburemense mike gusa ngo burangire, ariko burakora nanone byinshi bye kubagaho ngo byatuma Ukraine ikomeza kurwana n'Uburusiya ntitsindwe. Ni nako bakomeje kugira n'amasezerano arimo n'ayibanga n'abandi mu bihugu bitandukanye mu Burayi ngo gahunda yo kugeza intwaro z'ubukana bwose kuri Ukraine ikomeze na nyuma yo kurangira ku butegetsi bwa Joe Biden bayiha n'umurundo w'amafaranga ngo irwanye Uburusiya nyabyo. Icyanyuma kigezweho akaba ari uko Perezida Joe Biden noneho ngo yasinye aha Ukraine rugari mu burenganzira busesuye bwo kujya nayo mu bubiko noneho bw'ibisasu byose babahaye by'ubukana buhambaye cyane kurusha ibindi birimo biraswa mu ntera ya kure, bagatangira noneho kubivondereza mu Burusiya basenyayo nabiye byo bashaka byose, ngo arizera neza ko byinshi muri ibyo bisasu nta gikumira nimwe Putin ashobora kubibonera noneho ngo nabyo bigiye kwararika byinshi mu Burusiya bahereye ku bibuga by'indege za gisirikare, ububiko bw'intwaro n'inganda nyinshi zizikora kimwe n'ibindi byinshi bishyirwa muri icyo cyiciro cy'ibikorwa remezo bya gisirikare Uburusiya nabwo ngo bwifashisha cyane bukora intambara yabwo muri Ukraine. Ibyo rero ni bishya bakomeje ubundi kwizengurukaho mu gihe kirekire babibuza Ukraine, ubundi nabwo bakenda kuyibyemerera nayo ariko ikomeza igihe cyose kubisaba Putin w'Uburusiya, ariko nawe kandi akababwira igihe cyose ko ibyo bisasu nibikoreshwa biraswa ku Burusiya bwe ubwo ngo bazaba basinyiye noneho burundu ku Burusiya bwinjiye ku mugaragaro mu ntambara n'umuryango wa OTAN. Ibyo byose rero birasa n'ibyarenzweho Biden abyemerera Ukraine ngo itangire kubirwanisha imbere mu Burusiya, ngo ni nabwo buryo basanga Ukraine nayo yagira ko ntsinzi yigambiriwe ikaba muri ibi bihe noneho kwimurira intambara mu Burusiya, ngo nabwo noneho ikabugeraho nyabyo mu ngaruka zose ngo bwikururiye ubwabwo kuko ari bwo bwayitangije, ngo imijyi yabo nimara guhindurwa amatongo nk'uko bagenjiye abanya-Ukraine, aho noneho ngo rubanda mu Burusiya bashobora no kugumukana bidasanzwe Vladimir Putin bamusaba kwihutira kuvana abasirikare babo muri Ukraine kugira ngo nabibaha amahoro. Bitaba ibyo Putin ubwo akabyibwiriza bagakora ibiganiro nta yandi mananiza yariyo yose abayeho intambara ikarangira. Ni icyemezo Biden ngo yaba yafashe nyuma y'aho ibitero bikomeye by'Abarusiya bisengeye ibigo byinshi bikwirakwiza amashanyarazi, Ukraine igashyiraho uburyo bwo kuyahagarika hose mu gihugu no gusaranganya yasigaye uba hariho hose, bakaba bashobora kumara iminsi myinshi muri iki gihugu cya Ukraine nta muriro w'amashanyarazi uhabarizwa mu mijyi mbere y'isanwa ry'ibigo byinshi byasandajwe n'ibisasu by'Abarusiya mu bitero bikomeye byakozwe kuva mu mpera z'icyumweru gishize. Ubutegetsi bwa Joe Biden muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bakemeza ko ngo badashobora nanone kureka Uburusiya ngo bukomeze gusenya Ukraine gutyo, ngo bari kurwana nabi Abarusiya mu buryo bunashyira mu kaga gakomeye abaturage b'abasivile benshi muri Ukraine, ngo akaba ariyo mpamvu hagiye gutangira gukoreshwa ibisasu biremereye bya misile birasirwa mu ntera ya kure abanyamerika bagejeje muri Ukraine, nabyo bigasenya ibikorwa remezo byinshi nk'ibyo hirya no hino mu Burusiya kuko nabwo ngo bwanze guhagarika ibitero nk'ibyo kuri Ukraine. Uretse ibyo kandi ngo intwaro zihambaye z'abanyamerika zigiye gukoreshwa ku Burusiya kuko bwanahamagaje abasirikari ibihumbi n'ibihumbi b'abanyakoreya ya ruguru bari gukomeza nabo koherezwa muri iyi ntambara muri Ukraine. Ngo ni igihe rero cyo gushyira n'ibikorwa byo kurwanya Uburusiya ku yindi ntera kuko nabwo bwashyize ku kigero gihanditse cyane ibitero byabwo bakoresha ibitwaro by'ubukana Ukraine yo itari yarigeze na rimwe yemererwa gukoresha. Ubu rero ngo nta mpamvu n'imwe igisigaye abanyamerika babona yashingirwaho babuza Ukraine nayo gukoresha intwaro nk'izo irasa mu Burusiya ngo ihasenge nayo ibyishaka byose ihereye ku bikorwa remezo bikoreshwa n'igisirikare cy'Abarusiya. Perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky wabisabye kuva kera yakomeje kugira atari ko ahangaha dufite ibisasu kabuhariwe natwe rwose byakumvisha Uburusiya nyabyo biri hano. Ubutegetsi bwa Biden bukimara kubyemera rero Zelensky atubonengiye ngo igarukwaho cyane ko twemerewe gushora ibisasu bihambaye ku Burusiya mu bitero karundura twakorayo nanone. Nibyo ariko ntabwo ari ibitero bikorwa mu magambo gusa, Uburusiya bugiye kugatora. Ibi bisasu nibyo bizivugira nyabyo, nta byinshi dufite twabivugaho ubu ngubu, tube tubyihoreye muzabibona. Harakabaho Ukraine idahinyuka, intsinzi yacu iregereje cyane nayo. Nta kindi gihe inzu yatakanwa amabengeza nka nyuma yo guterekwamo intebe zacu byonyine. Sofas and sectionals ni nacyo gihe rwose uzabiruhukiramo mu kanyamuneza kose n'ibiganiro mu njyana utarambirwa, kimwe n'intebe zo mu bustani n'amabaraza, dining sets z'amabengeza kuva ku ntebe n'ameza by'amabara tabura n'ubundi gutera apeti, ibitanda, matla n'utubati, aho n'icyumba cyawe cyose duhindura ingoro y'ibitotsi no kuruhukana inzozi. Ibikoresho byo mu biro nk'ameza n'intebe biguherekeza kuva ku bitekerezo, imigambi yawe kugeza ku musaruro wose. Gana Golden Furniture dukorera rwagati mu mujyi wa Kigali mu rubavu rw'inyubako yo kwa Rubangura munsi y'igicupa cya Coca-Cola. Uragura tunagutwaze ku buntu, naho ibiciro byacu byo ni nko ku ruganda n'ikiranguzo. Hamagara ku buntu 1514 cyangwa kuri 0788 200
507. Ikaze muri Golden Furniture. Kubyishimira kwa Zelensky utezembye cyane mu magambo abigarukaho, ni nako kwabaye intero n'inyikirizo mu bindi bihugu bihanganye cyane nabyo n'Uburusiya, binafasha nanone bigaragara iki gihugu cya Ukraine mu ntambara n'Uburusiya. Muri Pologne, Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga bataka Uburusiya twarabivuze, noneho kabugereho muri intambara bwashoje kuri Ukraine, ikaba yari maze igihe irwanwa, bibwira ko yo ntacyo yabakoraho kubera intwaro zikomeye yari yarabujijwe gukoresha gusa. Yakoze cyane Perezida Biden, turabimushimira cyane. Vuba Uburusiya buracomba imyotsi myinshi nk'iy'umuriro budasiba gucana nabwo ku mijyi y'abanya-Ukraine. Biden ubu noneho yavuze mu rurimi Putin n'Abarusiya bose bagomba kumva byanze bikunze, naho ibindi byo bari bamaze kubimenyera cyane barashyokewe. Intwaro ubundi zivugwa ahangaha ni izihe? Ibisasu karundura aba banyamerika bemereye Ukraine gutangira kurasa ku Burusiya byo ni ibihe? Ubusanzwe n'ubundi abanyamerika ibyo bari bamaze iminsi baremereye Ukraine gukoresha irasa mu Burusiya birimo ibisasu bya HIMARS, ariko nabyo biraswa ku birindiro by'ingabo z'Abarusiya n'ibindi bikorwa remezo imbere muri Ukraine gusa, no ku butaka bw'Abarusiya ingabo za Ukraine zigenzura ubu mu ntara ya Kursk gusa. Izo ni zirasa bya misile mu birometero byagera muri 300. Uvuye ku mupaka rero aho ni byinshi byageze ibisasu byabyo imbere mu Burusiya. Nyamara ibyo noneho ubwo bikaba bigiye kongerwaho misile za ATACMS zihambaye cyane, nazo mu buryo buzagora cyane Abarusiya kuzitangira n'ubundi muri yo ntera y'ibirometero 300. Ubusanzwe bizwi neza ko Abarusiya nta mpaka bari mu bambere bafite ibitwaro bihambaye birimo n'ibirindi kirere, ariko nyine ku cyubundi Vladimir Putin w'Uburusiya ari nawe wa mbere ugaragaza gutinya cyane kuba ibisasu byaraswa ku Burusiya, igihe cyose agahora avuga ko bisa naho ari nawo umurongo wanyu mutukuri intambara yabirengejwe, akagaragaza ko ngo bwaba ari ubushotoranyi bukomeye ubwo baba bakozweho n'umuryango wa OTAN. Impamvu nta yindi nuko nk'izi ATACMS ari misile nazo zihariranye ubukana budasanzwe bushingira hanini no ku muvuduko wazo uko byowejwe inshuro zirenga 3, bivuga ko zinyanyagira nibura ibirometero 3700 ku isaha imwe, mu gihe muri rusange misile byakwitwa ko zisanzwe nyinshi zitageza no ku muvuduko w'ibirometero 1000 ku isaha. Aho rero za radar zitangira kugera ibyo zagaragaza kuri ibi bisasu binyaruka cyane, ibyo byarangije gusandara no gusenya kare ibyo zaraswaho byinshi. Kandi abanyamerika ngo babirunze ku bwenshi muri Ukraine ku buryo niyo bimwe muri byo Abarusiya babasha kubikumira, n'ubundi ibyo bitarenga 5% gusa y'ibyo baraswaho muri ubwo buryo na Ukraine. Putin nawe wavuze rero ko nibaramuka babikoresheje barasa ku gihugu cye, nawe noneho ashobora kurasa ibisasu kirembuze byo Burusiya, ngo agomba kuba yaribwiye wenda ko babitenye burundu, ariko nanone ngo ikigero nawe agejejeho asenya Ukraine ngo ni nacyo gisonekera ubu ngubu abanyamerika nabo gufasha Ukraine nayo gusenya Uburusiya. Ese muzehe Biden ntiyabagiye kuva ku butegetsi asize arikoze ishyano cyangwa yumvishije Putin w'Uburusiya nyabyo koko, ahubwo byose ni byajyanishwa neza, noneho n'ibyo Uburusiya nabwo buza gukora mu gusubiza kuri izi misile karundura zirimo iz'abanyamerika Ukraine yatangira nayo noneho kuvondereza nayo hirya no hino ku mijyi y'Abarusiya ihindurwa amatongo. Nyamara nta nubwo ari byo gusa, kuko atari n'izo misile z'abanyamerika gusa Uburusiya buzi neza ko Ukraine itunze kandi itari yarigeze yemererwa na rimwe gukoresha babarwanya. Hari na za Storm Shadows z'Abongereza, bo bakomeje n'ubundi kugaragaza rwose ko biteguye kwemerera Ukraine nayo kuzikoresha isenye imijyi y'Abarusiya n'ibikorwa remezo byabo, ngo nk'uko nabo babigenza igihe cyose muri Ukraine. Ariko abanyamerika nibo bakomeje gukomakoma babibabuza ngo Putin nawe areke gusizora n'ibintu bibe byadogera kurushaho. Ubwo rero aba banyamerika bemeye ko ATACMS zabo ziraswa mu Burusiya, nta kabuza ni ko Abongereza nabo bahita babigenza, bo basanzwe n'ubundi basa n'ababyemeye kuva kera. Nyuma y'ibyo kandi ubwo n'Abadage nabo inyuma aho ngaho niko bahita bemerera Ukraine kurasa Irish zabo. Ibi bisasu rero nta kabuza nabyo byinshi muri byo byahindura umuyonga, ibyo byaraswaho hafi byose mu Burusiya. Icyambere kirebwa ahangaha mu ikoreshwa ry'ibi bisasu bihambaye Ukraine none iri kwemererwa kurwanisha imbere mu Burusiya, nuko bagiye kubanza kubitundira ku bwinshi mu ntara ya Kursk mu Burusiya, ngo babone noneho ibirindiro byongera cyane intera byaraswa mu kure cyane mu Burusiya. Amezi 2 gusa ari imbere ubutegetsi bwa Joe Biden busigaje busa n'ubwiyemeje gusiga ntacyo budahaye igihugu cya Ukraine mbere yo gusimburwa n'ubwa Donald Trump ushaka ko intambara irangira ndetse Uburusiya bukagumana ibice bugenzura muri Ukraine. Ni Ukraine nayo yezeye kongera gutera indi ntambwe bahereye muri Kursk bakegera imbere cyane kurushaho, ngo maze mu gihe Uburusiya bwaba bukomeza gusaba kugumana ibice bugenzura muri Ukraine kugira ngo intambara nayo ibone kurangira. Aho noneho Ukraine nayo ngo ikaba yacunguza intara zayo ibice by'Uburusiya nayo yabigenzura. Muradusubiza aha natwe tubasubiza aha handi hanyu tugenzura, ikaba ari ihindurwa noneho intero bombi bashingiraho ibiganiro.
kongeraho nanone ibisasu kirimbuzi Ukraine nayo igaragaza ko ishobora gukora no gutonga vuba cyane mu gihe yakurirwaho inkunga zose mu buryo ngo yabibona neza ko bwayigeza mu gutsindwa intambara burundu n'Uburusiya ninakirwe kandi mu muryango wa OTAN. Uko biri kose iki cyemezo cya Joe Biden cyo kwemerera Ukraine nayo gusengesha Uburusiya ibisasu bazi neza ko ngo butazabasha gukumira cyakuye bose umutima. Ku bandi ni ikimenyetso simusiga cy'intambara kirimbuzi cyangwa ya gatatu y'isi babibonamo, kuko Uburusiya nabwo ngo budashobora nanone kureka ngo Ukraine abari yibuhindura itongo bugisigaranye ibindi bwakora birimo no kuyirasaho ibisasu kirimbuzi. Ibyo Putin yanabigarutseho kuva mu minsi yashize. Ati ibyo nta kindi byaba bisobanuye na kimwe kitari ukuba Abanyamerika n'Abanyaburayi binyuze muri OTAN ubwo nabo bazaba biyemeje kubarizwa muri iyi ntambara mu buryo bweruye. Aho rero birumvikana neza ko intwaro tuzakoresha n'ibisasu bizaraswa atari ibisanzwe. Abandi nabo hirya no hino mwese abatebe biragaragaza ko abademokrate muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nabo basa n'abarahiriye gusiga batangije ahubwo intambara ya gatatu y'isi nta kabuza ngo iki nicyo cyemezo cya nyuma baba bashyizeho kigiye kuba impamvu nyayo iyitangiza cyangwa iyisoza. Nyamara mu Burayi ibi ni ibintu byakiwe neza cyane na benshi abatu Uburusiya ni busenywe nk'uko bwasengeye Ukraine nabwo. Joseph Borrell ushinzwe ububanyi n'amahanga mu bumwe bw'Uburayi ati njye ariko nakomeje kubivuga igihe cyose ko Ukraine ikwiye gukoresha nayo intwaro zikomeye yagejejweho atari gukumira Abarusiya gusa ahubwo no kubagabaho ibitero nayo. Kugaba ibitero bikomeye